nanone ni NG Batista. Abakunzi b'umuziki cyane cyane by'umwihariko injyana ya reggae, aka kanya tugiye kwivugira ku bijyanye n'injyana ya reggae ndetse na papa wayo cyangwa se umwami wayo Lucky Philippe Dube. Muramuzi mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, Together is One, Different Colors, muramuzi mu ndirimbo Crazy is the World n'izindi Ding Ding Like Bon n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu mugabo yaje kwisanga mu njyana ya reggae gute ku buryo aba umwami wayo? Ubundi Lucky Dube, iyo bavuze Lucky Dube iri zina uryumva gute se? Uyu mu legende cyangwa se uyu munyabigwi muri iyi njyana umwumva gute? Kugira ngo biza kudufasha neza rero, turaza kumva ku bijyanye n'abalasta cyangwa se umuco w'abalasta uzwi nka Rastafari, ndetse twumve ngo uyu muco uvuga iki. Lucky Dube we yaje kwisanga gute muri uyu muco w'abalasta? Yaje kuba umwami w'iyi njyana ya reggae gute? Yeah man, don't hesitate to follow us ndetse no kubisubscribinga kuri YouTube channel yacu ni GB Info Rwanda, naho njyewe ni NG Batista. Ubundi ku batabizi neza, Rastafari ni umuco n'imyemerere byatangiriye muri Jamaica, byatangiye mu mwaka w'1930. Iyi myemerere rero y'abalasta ariyo izwi nka Rastafari yatangiye cyangwa se ni imyemerere yatangiye ishingiye ku kwizera ko uwari umwami wa Ethiopia witwaga Haile Selassie wa mbere yari intumwa ku isi, cyangwa se yari Mesiya ku banyafurika. Uyu Haile Selassie niwe bashingiyeho bumva yuko iyi myemerere y'abalasta cyangwa se Rastafari yashingiye cyangwa se yabayeho ari imyemerere yumva cyangwa se ishingira ku kumva ko uyu Haile Selassie wa mbere yari umwami w'abanya-Ethiopia, yari intumwa cyangwa se yari Mesiya ku bantu b'abanyafurika. Iyo myemerere yo kwizera gutyo rero, bitewe n'ukuntu Haile Selassie yari ameze, niyo mpamvu abalasta cyangwa se Rastafari yahise ishingiraho noneho irazamuka. Ibiranga rero iyi myemerere y'abalasta cyangwa se abalastafari ni ibingibi bikurikira. Icyambere ni ukwambara umusatsi wa dreadlocks cyangwa se ibitwa twita amadredi. Ibingibi bigaragaza ko ari ubwigenge, kwa kuntu umuntu afite umusatsi muremure ari dreadlocks, bo bemera ko kuba umuntu afite umusatsi muremure, ibingibi twita balasta, bivuze ubwigenge cyangwa se ubwisanzure, ni nk'ikimenyetso cy'ubwisanzure. Ikindi ni ibirango by'amabara atatu: umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi. Ibi birango by'amabara atatu, umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi, uzabisanga no mu ibendera ry'igihugu cya Ethiopia. Ikindi kiranga iyi myemerere y'abalasta ni ukwanga akarengane ndetse n'ubucakara. Ikindi iyi myemerere y'abalasta izwi nka Rastafari ni ugushyigikira ubumwe bw'abanyafurika ku isi hose muri rusange. Ikindi cya nyuma ni ugukoresha injyana ya reggae nk'ijwi ryabo, ariyo mpamvu uzasanga bano ba Lucky Dube bagiye baririmba indirimbo zivuga ku karengane abanyafurika bahuraga nako muri kiriya gihe gitandukanye. Rastafari rero ntago ari idini risanzwe rifite amatorero atandukanye cyangwa menshi nk'ayandi yose ku isi, ahubwo nk'abalasta cyangwa se Rastafari ni imyemerere n'umuco byibanda ku kwibohora ndetse no kwiyubaha. Ari niyo mpamvu uzasanga bano bantu baba baribohoye, ari niyo mpamvu uzasanga n'indirimbo za Lucky Dube cyangwa ba Bob Marley inshuro nyinshi zibandaga ku kuvuga ndetse no kurwanya akarengane abanyafurika bahuraga nako muri kiriya gihe mu bihe bigiye bitandukanye. Lucky Dube we noneho yaje kwisanga ari umulasta, yaje kwisanga ari mu njyana ya reggae nk'umulastafari gute? Reka tubanze tuvuge gatoya ku bijyanye n'ubuzima ndetse n'amateka bya Lucky Dube. Lucky Dube yavukiye ahitwa Elimelo, avuka ku wa 3 Kanama mu 1964. Ahangaha ni muri Afurika y'Epfo. Papa we rero yamusize akiri muto cyangwa yabataye bakiri bato. Lucky Dube yakuriye mu buzima bugoye cyane, ubuzima bwo gukura rero
kugera agiye mu ishuri yabifashwagamo na mama wiwe. Mama we niwe wamwitagaho cyane kuko papa wiwe cyangwa se umubyeyi umubyara yari yarabataye akiri mutoya. Ku bijyanye n'amashuri, amateka avuga yuko Lucky Dube ntago yigeze yiga amashuri menshi y'ikirenga kubera ikibazo cy'ubukene ndetse n'ubuzima bukakaye yabanagamo n'umuryango we, cyane cyane mama we wamwitagaho mu buzima bwa buri munsi. Yize amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye mu gice cyangwa se ahantu hitwa Mpumalanga. Nyuma yaho rero yaje guhagarika amashuri atayarangije kubera ikibazo cy'ubuzima bukomeye ndetse n'ubushobozi bwo kuba yabasha kwiyitaho ndetse no kubasha kwafodinga cyangwa kwishyura ishuri ndetse no muri ubwo buzima bwari bukakaye. Ntabwo yigeze ajya muri kaminuza nk'abandi bana bose, ariko nubwo atigeze yiga amashuri asanzwe ngo yarangize, mu buzima busanzwe Lucky Dube we yari umuntu wiga cyane ku giti cye. Yasomaga ibitabo byinshi bitandukanye, yasomaga ibintu bijyanye n'amateka, akiga ibintu bijyanye n'amateka, yigaga ibintu bya politike ndetse n'imibereho y'abantu. Ari nawe agiye akura ideas cyangwa se ibitekerezo bigiye bitandukanye byo kubasha yaririmba muri za ndirimbo ze zose yagiye akora, aho yakanguriraga abantu ndetse n'ibihugu muri rusange gutanga cyangwa se kureka abantu bakagira ukwishyira ukwizana kwabo. Lucky Dube rero yaje kwinjira muri muzika gute? Yaje kwinjira mu njyana ya reggae gute ku buryo yaje kuba ikimenya bose akaba n'umwami w'iyi njyana? Reka tubivugeho. Lucky Dube yatangiye aririmba injyana yitwaga mpakanga. Iyi njyana yitwaga mpakanga ni injyana gakondo cyangwa se yari injyana gakondo yo mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Nyuma yaho rero Lucky Dube yaje gukunda injyana ya reggae bitewe na legend wayo bitaga Bob Marley. Bob Marley ko yakoraga injyana ya reggae atangamo ubutumwa bwa politike ndetse n'ubwigenge, byaje gukora Lucky Dube cyane ava kuri ya njyana yitwa mpakanga, noneho nawe ashaka cyangwa se yumva ko agomba gukora iyi njyana ya reggae. Ni nabwo rero Lucky Dube mu mwaka w'1989 yahise akora alubumu ye ya mbere ya reggae yiswe Prisoner. Iyi alubumu abantu mwayumvise cyangwa se abantu mukunda kumva indirimbo za Lucky Dube murayizi cyane. Iyi alubumu yiswe Prisoner muri uyu mwaka w'1989 yahise imugira icyamamare muri Afurika hose ndetse atangira kumenyekana no muri Afurika muri rusange. Ahangaha niho dusanga indirimbo ziswe Prisoner, n'ubundi indirimbo ziswe Crazy World n'izindi zigiye zitandukanye. Ahangaha rero iyi ndirimbo cyangwa se iyi alubumu niho yatangiye gutangamo ubutumwa bugiye butandukanye, cyane cyane arwanya ivanguramoko ryari gukorerwa abanyafurika y'Epfo ndetse no muri Afurika muri rusange. Uruhare rwe rero yagize mu kurwanya apartheid cyangwa se ivangura n'uruhe bitewe n'ibihangano byiwe, kandi byatumye n'abantu benshi ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye bitangiye no kumwikoma. Uruhare yagize n'uruhe? Lucky Dube nyuma yo kuba umustar ndetse no kumenyekana ku isi hose muri rusange, yaririmbaga ku kurwanya ivanguramoko. Yashishikarizaga ubumwe bw'abirabura ndetse n'abazungu. Ikindi yamaganye ihohoterwa rya politike, kuvuga ngo abanyapolitike hari abaricwaga abirabura cyane cyane abanyafurika y'Epfo bitewe n'ingoma y'igitugu izwi nka apartheid yakoreshwaga hari muri Afurika y'Epfo. Abantu baricwaga, abandi bagafungwa, abandi bakanyerezwa. Ibyo bintu byose Lucky Dube yakoze ibishoboka byose mu ndirimbo yandikaga cyangwa se yageragezaga gukora, akabasha gukubita punchline cyangwa se imirongo igenda ivuga ku bumwe bw'abanyafurika ndetse no kurwanya iryo hohoterwa ryakorerwaga abanyafurika y'Epfo muri rusange. Indirimbo nka Different Colors, indirimbo nka One People
indirimbo nka Together is One. Izo ndirimbo zabaye indirimbo z'ubwiyunge ndetse zabaye indirimbo zakuruye abantu kongera gutekereza kabiri ku bijyanye no kwirinda ndetse no kugendera kure ivanguramoko ryabaga hariya muri Afurika y'Epfo, bitewe cyangwa se bigizwemo uruhare n'izi nyandiko z'uyu muri jandi cyangwa se z'umunyabigwi Lucky Philippe Dube. Ku bijyanye n'imibereho rero y'ahantu yabaga, Lucky Dube umwanya we munini cyangwa se ibihugu yabayemo igihe kinini, yabaye muri Afurika y'Epfo igihe kinini, yagiye kenshi muri Amerika cyangwa se muri USA, United States of America, muri United Kingdom mu Bwongereza. Lucky Dube naho yakundaga kujyayo. Ahandi hantu yakundaga kujya cyane cyangwa se igihugu yabayemo cyane ni igihugu cya Jamaica, ni mu bihugu byinshi ndetse no mu bindi bihugu byinshi bya Afurika. Lucky Dube rero yabaye icyamamare gikomeye cyane kubera yuko yagiye akora ibitaramo mpuzamahanga bigiye bikomeye, byatumye agenda arushaho kumenyekana ndetse no kumva yuko injyana ze zagize uruhare rukomeye cyane mu kwigarura imitima y'Abanyafurika ndetse n'isi yose muri rusange. Lucky Dube rero ibitaramo bikomeye yakoze, yitabiriye festival mpuzamahanga muri Amerika, muri USA, yakoreye ibitaramo byinshi bigiye bitandukanye London mu Bwongereza, yakoze ibitaramo byinshi bitandukanye muri Jamaica, ari naho iyi njyana ya reggae yavukiye. Yakoze ibitaramo byinshi bitandukanye mu Budage, mu Bufaransa, muri Canada ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Even no mu Rwanda yahakoreye igitaramo. Abantu bazi ibijyanye n'amateka y'iyi njyana ya reggae barabizi cyane. Lucky Dube rero yari umwe mu bahanzi bake ba Afurika bashoboye kuzuza stade nini hanze ya Afurika, kuko buri hantu hose yajyaga ibitaramo byaritabirwaga cyane. Lucky Dube yashakanye n'umudamu witwaga Zanele. Lucky Dube yagize abana 7. Yakundaga umuryango we cyane, yakundaga cyane ubuzima bujyanye no kurwanya akarengane ndetse n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Inkuru ncamugongo yaje kumenyekana ku itariki 18 Ukwakira muri 2007, nibwo isi yose muri rusange cyane cyane Abanyafurika y'Epfo nibwo bacitse umugongo nyuma yo kumva urupfu rw'uyu mugabo muri jande w'umunyabirwi witwaga Lucky Dube. Nibwo kuri iki gihe ku 18 Ukwakira 2007 nibwo isi yose twumvise yuko uyu mugabo yitabye Imana. Bivugwa yuko yarashwe n'abajura ahitwa Johannesburg, ahangaha ni muri Afurika y'Epfo. Ubwo ngo yatezwe n'abajura bari bagerageje kumwiba imodoka, bakamurasa bikarangira abiviriyemo gupfa. Urupfu rwe rero rwababaje abantu benshi cyane ku isi, ku buryo kugezana n'izi saha hari abantu bitewe n'ukuntu bakundaga uyu mugabo cyangwa bamukunda baba batariyumvisha ko uyu mugabo yapfuye, ahubwo bavuga bati aracyatureba cyangwa se ahereye hose aratureba. Uyu mugabo rero Lucky Dube yasize umurage munini ku isi ndetse muri Afurika. Uyu mugabo yagurishije miliyoni zitabarika z'amakopi ku isi y'indirimbo ziwe. Uyu mugabo Lucky Dube yabaye ijwi ry'abatagira kivugira, yabaye ijwi ry'abantu batabasha kwivugira. Yagize uruhare runini rukomeye kandi mu gukwirakwiza umurage n'umuco wa Rastafari ndetse n'injyana ya reggae muri Afurika. Uyu Lucky Dube afatwa nk'umwami wa reggae muri Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Lucky Dube ntize kaminuza, ariko yari umunyabwenge ukomeye cyane isi yigeze igira, ari muri bamwe mu banyabwenge bakomeye isi yigeze igira. Yahinduye iyi njyana ya reggae ijwi ry'ubwigenge muri Afurika. Yagize kandi uruhare rukomeye mu kurwanya apartheid nka politiki yariho muri Afurika ishingiye ku ivangura ndetse no gushaka kwica urubozo Abanyafurika muri rusange. Uyu mugabo kandi Lucky Philippe Dube yasize umurage w'amahoro, ubumwe ndetse n'ubutabera muri Afurika bitewe n'ibitekerezo bye yagiraga mu ndirimbo ze.
reka mbashimire rero mwebwe twabanye kugira ngo turebe ese uyu mugabo yabayeho gute, ni uruhe ruhare yagize ndetse mu bijyanye no kwisanzura ndetse n'amahoro muri Afurika bitewe n'ibihangano byiwe. Reka tube ducumbikiye ahangaha, tuzakomeza ubutaha. Ngewe yari NG Batista, YouTube channel ni GB Info Rwanda, TikTok ni GB Info Rwanda. Ciao ciao.